Hana amazi ariba twabonye. Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Kuri ubu haravuga ikibazo cy'abaturage bagera kuri 33. Bavuga ko ngo bafunzwe kubera ko ngo batigeze bishyura ubwisungane mu kwivuza ariyo mituelle de santé. Aba baturage ngo baje gufatwa ahagana saa kumi za mu gitondo, bafatiwe mu bice bitandukanye ngo bafashwe n'abayobozi b'imidugudu ndetse n'abayobozi b'utugari ngo ubundi babazana kubafunga. Bo ngo ku bwabo ngo ntabwo bumva ukuntu bahabwa igifungo nk'iki kubera ko ngo babuze amafaranga yo kujya kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Ngane basanze mu buriri saa kumi bankuramo nabi, ngiye no kwambara baranga turajurungutana, tumaze kujurunguka kuko nangaga gusohoka kuko nakavutse uko baraza bafata kuge. Umukuru w'umudugudu yarahagaze aragahirika akuki, nubwo nasize karambaraye. Nkanjye ndi umukene, ntabwo nishoboye, ariko iyo mbonye nk'akaraka ndagakora kugira ngo mbone ikintunga. Mfite abana bane, ubwo turi abantu batanu, nta mugabo ngira. Kugira ngo umunyamakuru BTN TV abashe kugera aho abaturage bari bafungiye muri iki gipangu cyegeranye n'ibiro by'umurenge wa Busasamana, byabanje kugorana kugeza aho twaje guhendahenda abari bashinzwe kubarinda, maze baratureka turinjira. Aba baturage baganira na BTN TV bavuga ko ngo hafi ya bose bajye baturuka mu bice bitandukanye bigize uyu murenge wa Busasamana, ndetse ngo hari n'abandi bajye baturuka muri iyi mirenge, ariko ngo hafi ya bose bajye bafatwa saa kumi za mu gitondo. Badufashe saa kumi za mu gitondo. Twafungiye wahanana amazi yariba, mbega uko tumeze, ukunguku nuko twiriwe. Tumerewe nabi. Mureba n'iki kirere uko kimeze. Byatuyobeye, iyo baza kuba baturekura ntabwo biba bigejeje isaha izi ngizi. Aba baturage bavuga ko ngo hafi ya bose bamwe muri bo ngo nta bushobozi bafite bwo kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Bajya bavuga ko nta munyarwanda n'umwe utayobeye uko gutanga ubwisungane mu kwivuza ari ingenzi. Ariko ngo muri iyi minsi hari ikibazo cy'ubushomeri bukabije, dore ko benshi bagiye banafatwa ari abageze mu gihe cy'izabukuru. Bakavuga ko ngo muri iyi minsi nta mafaranga bafite yo kwishyura ubwisungane mu kwivuza, ariko ngo imvura iramutse iguye bazajya gukora imisiri ndetse bagashaka n'aho bahingira, maze bakabasha kubona amafaranga yo kwishyura mituweli. Ubu ngubu turafunze, ariko banavugaga yuko bashobora kutumanukana bakatujyana intyazo. Bavuga ko bashobora kutumanukana bakatujyana intyazo ngo munzerereze. Ureba n'ikirere uko gihagaze, urabona ikirere n'iki, twagwe tumureke imvura igwe, noneho twebwe duhingire amafaranga tuyashake abafite imbaraga, noneho twebwe tube twakwishyura mituweli. Noneho bakabyanga bati buri munsi tuzadora tubazana hano, none igihe nikigera noneho tukanamwarambiranye tuzamanukana tubajyane intyazo, nuko kuntu baba batubwira. Noneho turarengana nyine, noneho se ko nta bushobozi tuba dufite bwo kuba twakora ibyo. Nk'umuntu ajya aba afite abana bane batanu, yenda yagira amahirwe yabona ubushobozi bwo gufata ya mafaranga yo kujyana ku ishuri, ibintu byose ntabwo bibonekera rimwe. Bavuga ko ngo kuva bafatwa ahagana saa kumi za mu gitondo ngo nta n'amazi y'iriba bigeze bahabwa, ndetse ngo nta n'uwemerewe gusohoka kubera ko bahashyize inzego z'umutekano zibabuza kuba barenga abo babafungiye. Bavuga ko ngo atari ubwa mbere bazanywe gufungirwa kuri iyi nzu ituranye n'ibiro by'umurenge wa Busasamana, kuko ngo umuturage wese utarishyura ubwisungane mu kwivuza barabafata bakaza kubafungira aha, ngo ubashije kubona umuntu umugombora akamwishyurira maze bakamurekura. Mu byifuzo by'aba baturage barifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere kabo ka Nyanza babihanganira maze bagakomeza bagashakisha amafaranga, ubundi ngo bayabona bakabasha gutanga ubwisungane mu kwivuza. Ibi bintu ni akarengane rwose, ni akarengane dufite pe, ni akarengane ku buryo iyo bagusanze mu rugo ukanga gukingura urugi bararumena. Ubu rwose dufite akababaro gakomeye cyane, mugomba kudukorera ubuvugizi rwose ibukuru ndetse no ku mukuru w'igihugu bikagerayo. Turifuza yuko mwadukorera ubuvugizi bakaba badufungura, bakareka umuntu agashaka ukuntu yayakorera akayabona agatanga mituweli. Umunyamakuru wa BTN TV yagiye kureba umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge Bizimana Egide, maze yanga kugira icyo atangariza itangazamakuru. Ariko ku giti cye yavugaga ko gutanga mituweli ari itegeko. Ibi ariko byaje gutuma umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Nadine Kayitesi, ku murongo wa telefone aganira na BTN TV. Yavuze ko ngo batigeze bafunga aba baturage, gusa ariko mu ijwi rye yavuze ko nibaramuka bishyuye baza kurekurwa bagataha.
niba bure bushobozi abafashwe bagera kuri 33 hafi ya bose urasanga bageze mu gihe cy'izabukuru ndetse mu bigaragarira amaso ukabona na n'ubushobozi bafite bwo kwishyura aya mafaranga kuva saa 10 za mu gitondo nibwo ngo baje gufatwa saa 12 n'igice za nimugoroba ntari nyiri kumwe n'aba baturage bibaza nimba baza kurekurwa cyangwa se bakomeza bagafungwa iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni aha ni mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Busasamana ndi mu ntara ya Majyepfo ngo umuntu mukuri we yarwara dugahita kwa tubona umuganga televiziyo ya BTN yadukoreye ubuvugizi natwe dusigaye tubona umuganga turashimira akarere cyangwa abatukoreye uburwayi babonye babushoboye baramvura basanga imiti kandi nkabona ifite akamaro cyane ari byiza bampaye imiti cyane turishimye cyane nimba mu Imana ni ibyishimo bitamaze kabiri ku baturage bateye kuri iki kirwa cya Gihaya mu murenge wa Gihundwe kuko umuganga yaje iminsi mike ntiyongera kugaruka basubira ku muco wo kwivuza imiti gakondo n'ibindi bitandukanye urugero n'uyu mugabo duhereye kuri iki kirwa atubwira ko arutse kurwaza umwana bashaka bamuhera ubutabazi bw'ibanze barahabura bambuka amazi bageze hagati ahita yitaba Imana iyi poste de sante twayakiriye neza ndetse tushyiraho imbaraga ahangaha bagibishyitsi bikomeye cyane icyo gihe dukora umuganda koko icyo gihe nari mbagaririye banyumba 10 ntabwo twasinziraga kugira ngo dufate abantu baze badufashe kuri ibishyitsi poste de sante imaze kuzura koko tubona leta yarudukoreye ikintu cyiza ariko nyuma yaho twari muyitezeho iki twebwe twabonaga bitworoheye kujya kwa muganga kuko isaha kuyindi iyo twabaga tubifite umuganga nta mbogamizi twageraga ariko iyi saha nta muganga tugira bituma tugira impungenge yuko dushobora gupfisha umuntu kandi atagombaga gupfa no kubura umuganga byambayeho mu kwezi kwa gatandatu umwana yafashwe n'indwara umwana tumugejeje mu bwato kubera kugushakisha ubwato bw'ingashi tugeze duteye nka metero 10 umwana ahita yitaba Imana kubera kubura moteri cyane cyane twebwe tubona ngaho leta ntabwo twitaho rwose ubundi kubera hari igihe umuntu agomba gufatwa na malaria akaba ari nta muganga uhari urumva bikaba bifite ikibazo n'ubwato kuvuga umuntu agere kuri centre de sante cyangugu urabona hari akarere n'ukwambuka iyo umuntu arwaye nk'umutwe ibanza kugufasha ikaguhereza ibinini noneho wakumva ukomerewe akaba ari igihundwe cyangwa icyangugu cyane kabisa kubera iyo umuntu yafatwa n'umutwe cyangwa malaria uhita guhirukira bakaguhereza ibinini bikaba biragufashije ukugera kwa muganga none ubu nyine urumva ni ikibazo kubera uko nimba nta miti yari niyo nta kimenye urumva biragoye nyine ariko nta kundi umuntu yabigira ni ukwihangana ikibazo ni uko nta muganga uba uhari nyine kuvuga ngo aba hari buri gihe ni ukugenda nyine ni ukujya ku Rusizi cyangwa Igihundwe nta handi kabisa cyangwa ku Nkombo gutyo icyifuzo ni uko babona umuganga tuzaba uhari umuntu yafatwana nijoro afashe nk'umubyeyi afite inda akamenya ukuntu yamurwanaho ntabwo biba byoroshye hari igihe usanga esanse ari ntayo iri muri moteri bigasaba ko bakoresha ingashyi akagira n'uho abyarira no mu kivu ahubwo icyifuzo cy'abaturage ni uko bahabwa abaganga cyane ko amafaranga y'urugendo yo kujya ku bindi bigo nderabuzima ari menshi ndetse nta bundi buryo bwo kugenda kuko bakoresha ubwato nabwo badafite icyo mwadufasha ni ukuduha ambulance yo mu nyanja mukaduha abaganga bahoraho hano ndetse bagashyira n'urumuri rugaragara hano kuri poste de sante twifuza abaganga batugana natwe nk'abaturage bo kugira ngo badufasha kuko komoka byaba bigize ute byaba bigabanyutse icyo twifuza kuko batuze n'umuganga nawe ukabona umuganga wo ku manywa na nijoro kuko akesha hano ababyeyi biraduhangayikishije cyane aratwita inda yamukoma nijoro kujya gushakisha ubwato ukamubura ukabona n'umuganga umugendaho
BTN TV maze iminsi ibiri ihamagara umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti ku muntu wa telefoni ntiyitaba, imwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza. Tukaba tuzagaruka kuri iyi nkuru umunsi azaba yagize icyo avuga kuri aba baturage bakomeje kuzira amaherere kubera kutagira aho bivuriza. Cyane cyane twebwe tubona ngaho leta ntabwo itwitaho rwose. Akimana Ernest, BTN TV, ku Gihaya mu karere ka Rusizi.